mu rukiko rukuru rwumva ubujurire bwa ba uyu yahoze ari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco akaba aribwo ibyaha bya ruswa yari yakatiwe gufungwa imyaka ine akomeza gutakambira umucamanza asaba ko yasubikirwa ibihano uru rubanza rwavuzwemo byinshi ejo ho byagenze gute sikovide ejo ho byagenze bari umupfunsi gusa umusaza ngo hari akantu abanyamakuru bariyo bariyo nabumvanye bavuze bavuze ati abantu bajya abantu bajya bumva ibi bintu nabi ati iyo mvuze ko gatera yanguriye agacupa ka miliyoni harya n’eshanu eshanu iyo mvuze ko gatera yanguriye agacupa ka miliyoni icumi usanga abantu babigize bigidiro ukagira ngo gatera niba mpamagaye ngo ajye kungurira agacupa yangurira nk'ako umuturage w'inyamashe cyangwa mvuka yagurira umuntu urumva umushinjacyaha yarabiteruye abishyira ku rwego ruri hejuru ati miliyoni icumi urumva ari icyayi urumva ari agacupa wenda aramureba ati nyakubahwa umushinjacyaha ati ibyo uvuga bifite ishingiro ati iyo umuntu abwiye undi ati ngurira icyayi amuha igihumbi atariko hagati yanjye na gatera buri umwe afite miliyari kuri konti gatera we afite izirenze kumpa miliyoni icumi nta n'ubwo ashobora kumenya ko zagiye ati ni nk'igihumbi wahaye undi muntu udafite ibihumbi icumi murabigereranya muti mbona n'abacamanza babitekerejeho twese turi muri sale tubyumva kimwe nk'umunyamungu urumva umuntu ufite miliyari eshanu ucuruza ibiri mu mari uzi igisobanuro cyo kumufungira umunsi umwe cyangwa ibiri umufungira umugore umunsi umwe cyangwa ibiri azi icyo bivuze ahomba miliyoni ijana uruganda iyo rufunze icyumweru none urimo uravuga ngo uwamububarizaga abantu ati mwoka byaramwe si uwo muntu muramugira muti akumva amuvugira ryiza akamugurira akarawundi kandi iyo ayamuhaye nyuma abandi bakavuga bati ni amakosa yo mu kazi kuko yakiriye ishimwe rirenze iry'amategeko ateganya nk'umuyobozi ariko ntiyayamuhaye mbera mu gatakira agenda uhorere diru ariko si ko amakuru avuga ko n'ubundi gatera ariyo wagiye kubwira ubushinjacyaha tuki iki kintu cyo batakivuga niba ari icupa yamuguriye gatera yari asubiye kujya kubwira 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 abo muri rib ngo uyagiye gusinyara rib aravuga ati uyu muntu aranzengereje ashyirishamo akagaruka ka nyaka akantu ngo anguzemo ndarambiwe gusa muri uru rubanza nyirangura bizitwaravuzaho iminsi myinshi harimo ibintu bibiri icya mbere ni uko muri iyi kesi bakora ibishoboka ngo bisimeye ko merare atazi uko baruburana kose yaba umushinjacyaha yaba umwavoka wabamwora iki yaba bamwora iki bose barakora ibishoboka iyo bamugezeho wumva umuntu asa n'usitaye akamutaruka ubu babuburana bameze nka babakennye jone nabonaga agatekinike bakoresha iyo agiye kwataka amaboko aba yayagize gutya nk'amababababayikizo kugira ngo umukurikiye abure ahanyura iyo amukomyeho kandi nta mukoma byitwa ikosa bose baraburana n'umushinjacyaha ejo yaravuga ngo ukumva akantu ka mpera yarabaye nk'umukubitamukagobikwa ariko yagira ati twase gusa nta bimenyetso akamurekura ariko yari yamukubise mu gashundura amuzana kubera ko amafaranga miliyoni ebyiri yafatiwe mu modoka za mirari bamuhora icyo anemera ko ari we wayashyizemo ariko yazanywe n'andi n'ubwo bamporiki yemerako abizi kamaradase kamucuritsemo kabyarama ntangigize ntiyanganure amaso k'umucuritse weya sofutiwe yari arimo akoresha niyo yacuritse uretse ko yaba afite umwanya wo kweditinga ariko videwo niko izi imeze uriya muntu utumuze ahagaze ni mpamvu ya mungu yegamadukurikiye barihanganire uko ishusho rimeze nta kindi cyashoboka urumva nta nubwo amafaranga yavuye aho yari ari ngo ajye mu modoka ya merari ajyanywe na ba mpawurike yajyanwe n'umuntu witwa shema abantu baramuzi shema shopu uyu ni umucuruzi gatera yabwiye iyo shema ati mwirire uriya mwana akumpere inzoga twinywera agashampanye ati mazimu yishyire kuri resebusiyo yindi uyijyane muri butu mu modoka ya merari bayijyana mu modoka ya merare urwo ruhererekane ruri aho nta hantu ba mpawuriki yateruye amafaranga wayajyana ariko yari abizi ko ni nayo wabyivugiye aravuga ati igena arimo imbizi ko hari miliyoni ebyiri bamuhaye umutangabuhamya abuhamya umwe rukome ari we shema akaba ari we wari umuhuza hagati ya ba mpawuriki n'agatera basa nkaho bahura bamwohore icyo abaza tugatera ko atakinyitaho habaye icyo niwe wadiringaga atanga ubuhamya yaravuze ngo visi meya ari aho tubimubwira yasaga n'utabyemeye ndagira ngo abantu bumve ikintu cyitwa yasaga niko byanditse mu buhamya niko shema avuga ati turi aho visi meya merari yasaga n'utabyemeye yasaga ntabwo avuga ngo yari yabyanze buri buri nta nubwo avuga ko yabyanze ariko yasaga n'utabyemeye kumuha miliyoni ebyiri byari kugira ngo kaka uku ukuntu kumwitiranya no kudasa biveho ariko n'ufite ikibazo umuyobozi w'umujyi wa kigali wungirije yicara muri diri yo kuganira ariko baganiraga ku bikorwa remezo uretse gato yicara ate akaganira kuri dosiye bamaze gufataho icyemezo bakoze raporo bakanategeka ko uruganda rufungwa kugeza n'ubwo utanga ubuhamya avuga ati ''yasaga n'utabyemera cyangwa ubwabyo si ikibazo kuba umuntu yicara ku meza yo kuganiraho uko bashobora kurya ruswa cyangwa ntibagirye kabone n'ubwo yaba yayaze ariko akwiye kuba ari iyo nama ruswa cyangwa ugufungura uruganda hari ibyo baganiraga bajyagahe impaka mubwira ati rwose udufashe uri umuntu wacu urabona basangiye akantu anamongera kandi kugeza n'ubwo mu modoka bashyizemo miliyoni ebyiri iyo nama akwiye kuba yirema akwiye kuba arimo inama yo kuganira icyo kintu ntabwo icyo kintu kigize icyaha mu mategeko ahubwo udakwiye kurema inama niba mborike ahubwo wa mborike kuba yayiremye igihe numvaga nta kibazo hari ubwo ashinzwe gufunga no gufungura se ubishinzwe sasimerari biteye ubwoba rero kuba saa mine z'ijoro saa tanu z'ijoro bahurira kuri iyo wayini baganira ku kibazo yafasheho icyemezo yateyeho kashakaza kugikemura mu kabari ari kumwe na nyiri gukora icyaha icyemezo cyafatiwe mu rwego rw'akazi umujyi wa kigali wateye kashe yego boherejeyo itimu yemeza ko uruganda ahantu rura ibiva mu ruganda byangiriza abaturage bavuga ko uruganda rudakwiye kuba ruri mu ngo baranarufunga sibyo nimugoroba uwo muyobozi ahuriye mu kabari na uruganda kandi barufunga bavuga ko bafite amategeko bakurikije ahuriye na nyir'uruganda mu kabari barimo baranywa wayini bageze n'aho bamuha miliyoni ebyiri zijya mu modoka ibyo bintu umuyobozi uka ibintu bi ntabwo bigize icyaha si ibyo bitaniye niba n'uwatwaye yari yivuye niba n'uwanyoye yari yivuye ngo icyo yakoze yanyoye avuyora ubupfura bw'umuyobozi avuyora ubupfura bwa kinyarwanda kuko umuntu muzima ufite ikinyabupfura wiyubashye ntakwiye gutwara yanyoye ngo ateze ibyago abandi mu muhanda turimo turavuga impanuka ntabwo bikwiye ku muntu wese iyo bigeze ku muyobozi ho biba bibaye agahoma mu none umuyobozi wicara mu nama yo kuganira uko barya ruswa kuko batabonye ikimenyetso cy'icyaha kimuha ibintu biri normal si byo kandi nyuma yacu dufite abanyeshuri bari muri kaminuza dufite urubyiruko ruri mu itoro rushaka kuza kuba nka visi meyo dufite abantu barimo gushaka kuba kubengenera nka we bagomba kuzamusimbura mu myaka iri imbere mutekereze ni ukuvuga ngo bamwereke urwego arimo ruhagarariye insipirasiyo y'abantu benshi nicyo bivuga ni mwa bantu umwe nubona ngenditse ko vuba ndi kuri mikoro hari amakosa arimo mwuga. ndimo ndahemukira abandi banyamakuru ibihumbi makumyabiri bari inyuma yanjye barimo kuva muri kaminuza uyu munsi si sibyo umuntu wenda we arashaka kuvuga ati ndabona umunyamakuru nka siko viya tekereza amakosa nk'urukwangana gusa mpura mbisaba ejo twahuye n'abanyeshuri biga itangazamakuru muri kaminuza tuganira nyine turimo dutanga ingero z'ibibazo bihari ariko ni byiza biri mu mwuga ndababwira nti niba ushaka gukora umwuga nk'uwangi igihe uhorana ikaramu urebe amakosa niba nk'urabo wiyakosore ntukajye ufana nta munyamakuru w'umufa ntubaho jya ukurikira ibyo nkora uvuga uti siko vi nkuruza zikora neza ibe bikora neza ariko amakosa akora ntayahegete ntazakora nushaka kureba uko nkora gusa nkukuremo amakosa nkora uzagwa mu kaga hari igihe ayo makosa igihe nayo akoraga abantu babasha bashaka kuyihanganira ushobora kuzaza kuyakora atihanganirwa nkuko ibihe bihora bisimburana iteka ahubwo bukeya atakihanganirwa atakihanganirwa none mu by'ukuri bamwereke nta kibazo urubanza rurahari arimo araregwa hari ibimenyetso baregeranya hari ibyo bakora ariko umuyobozi muzima dogita wicaye mu nama yo kuganira uko bafungura kuko umutangabuhamya aravuga ngo yavuyeho asa n'utabyemeye kuva hava asa nk'uta byonyine kuba abantu bakoze amakosa wafungiye bakubonamo ikintu baduta ko wabyemeye cyangwa urasa ntabwo wabyanze urasa n'utabyemeye ibyo bintu bivugwa na metereka ahitana asoma koti y'umuntu witwa shema aho uko yasubizaga umugenzi umushinjacyaha atubwo twari aho visi meya merari yasaga n'utabyemeye tekereza umuntu ufite icyaha yakoze wakudiringaga akakubona usa ntakubone uvuguta ibyo bintu sinavugana namwe ku bintu byarangiye mu kazi ni bamwe abagabo nk'udusanzwe tuziranye tukaba tugiye kunywa icupa tukareba mace tumurebe mace tuve kuri ibyo oye cyangwa se mu buryo bwubahirije amategeko ni mwandikibaruwa icyemezo cya mbere niba mbona cyarakoze cy'ikinyuranyi ntabwo akwiye kuba aganira icyemezo umuyobozi ujya mu kabari baguze wayini zimuteretse imbere banywa akaganira ku cyemezo yafashe mu masaha y'akazi bataha basinze ngo barabahagarika mu masaha y'akazi icyemezo yafashe akaza kukiganiraho saa yine z'ijoro muri hoteli imbere ye hateretse amawayini ibyo bintu mukabibona mukabona ni ibintu bisanzwe tukabyemera nk'ibyabaye ariko nubundi ntiwiyibagize ka kandi gatera yavugaga ahagarariwe n'ubushinjacyaha nibo bwabisobanuraga kiri kuburana bwa mbere mu rukiko rukuru yavugaga ko ngo rwisumbuye ngo yarazaga agafunga yamara gufunga agahita ajya kumunywanira n'inzego yarazaga akavugana n'inzego zikavuga ko harimo ibintu byinshi by'amakosa uruganda ruriho rukora bakamufungira agahita aci inyuma kajya kubwira abandi ati reka tumufungure ngewe icyo cyaha kuko amategeko arimo agikurikirana aho bamwohore iki urukiko rwo ni rukora ibyo amategeko ateganya kandi aba bashinjacyaha ureba barimo bavuga ntabamwohore iki nibahagarare mu nyungu za rubanda kuko bamwohore icyo arwo aryozwa ibyo yakoraga iryo joro babafashe rero merari nabamwohore iki baraye kurigereza ribu yaraye ibafunze ese amelari yarayeyo yego bavuye yose atanuze amanywa kandi ribu yaravugaga ko amelari atigeze afatwa ngo hafashwe umuntu wowe ujya mu rukiko ho byaravuzwe niyo mpamvu nkubwira ngo ni iki kintu gihari gituma Merari baguma kumubararaho kuri urwo rwego kugeza nubwo ribu yemere ko itafashe umuntu kandi yaramuraranye bugake yabafashe saa saba za nijoro ndagira ngo wumve ahantu umuyobozi yari ari babona asa n'utabyemeye isa saba z'amanywa binjiye mu kabari kuri uyu munsi bakava bakavamo ejo sibyo mbegawe naho umuntu wumva aho hantu icyaka abiri yaraye kuri gereza kugeza saa tanu z'undi munsi tekereza ikintu gituma aribu yihakana ko yafashe umuntu kandi ari urwego rushinzwe kurwanya ibyaha yamufatiye mu cyuho ariko wenda bakwegeranya bagasanga ntabwo icyo cyuho icyaha nyir'icyaha icyaha yabonetse yabaye ni iki gituma kandi mu gihe bamporiki na merari bari bafunze muri iryo joro n'urwo rukerera gatera yarafunguriwe mu gitondo uruganda raporo yari yatanzwe n'abatekinisiye b'umujyi wa kigali yerekana ko uruganda ibiri bibangamiye abaturage ku gisozi mu ngo hagati iryo joro umunsi bafunga bamporiki mpuhoriki na merari birangiye banategeka ko urwo ruganda rwimuka nta yindi mpamvu rukajya mu nganda kubera imikorere n'ibyo bikora ukuntu biteye mwibuke nanone hari urundi rubanza umugore w'uyu mugabo gatera aburanamo rurimo ruswa yo gutanga kugira ngo barengere urwo ruganda n'ubu bantu buri kina bakiburana niba abantu niba uruganda rumwe rufungiwe aho abantu barenga umwe mu bihe binyuranye bivuga ko harimo ruswa kubera ko aho rukora hadakwiye uyu munsi rukaba rufite ibyangombwa bivuga ngo rukore bishatse kuvuga ko abaturage baturaniye aho ngaho bo kuko badafite uzajya kubahuza na na visi meya Merari badafite uzajya kubahuza na ba mporike ibyabo bikwangirika usibye ko turimo kwitiranya ibintu ntabwo merare afite ubasha gufungura ubu ruganda kugeza ubu kuko umunsi araramo barinzeho bafunga bakirufunze ari nayo mpamvu bari baraye bamuteretse za nyine n'ibindi ahubwo wari ufunguye merari na bari muri dore iyo kufungura utarafungurwa n'indi noneho nabo ni intumwa rero nk'ibibaya ari ibyo nabo baba ari ibyo hari muntu ukingura hakaba hari n'undi muntu umuntu hano utavugwa hari undi muntu ufungura n'ubu ngubu wirengagije ibyuka by'inzoga bikorerwa mu ruganda inzoga ziri hagati muri karitsiye bimuye inganda zo mu gishanga ngo zirangize igishanga n'ibidukikije barekera uruganda mu ngo rwangiza abantu uruganda ruri inyuma hariya rurimo rurakora hano habaye ubukwe abantu barimo barabyina habayemo igitaramo abantu barahumeka umwe uva mu ruganda uwo muntu rero uwo ngubu wo tutaramenya urabona yari na mu gitondo nyirayo nkumbi riragubantu kanda mwibagiwe mu masaha ya mu gitondo ariko ntabwo mwibuka inkuru z'abaturage buri munsi mu mpaka zabo mu nkuru dukora niho tuzumbira twebwe ntituriye abanyamategeko ngo tumenye ahandi zagarukiye ariko abaturage reba abaturage baturaniye simerwa reba abaturage baturaniye sikoro reba abaturage baturaniye izo ni ingeri zindi murazindushya mwe mudukurikiye buri gihe bavuga ko aho batuye inzu zabo zangiritse ahacukurwa amabuye ahagira gute ahari gucukurwa bya bindi byabatsasa mu muhanda ntibagiwe uko babyita bavuga imitungo yabo uburyo yangirika bakuvuga uwabangirije ni umushoramari inkuru twigeze kujya kureba mu majyepfo yarimo yavugagamo orayisoni n'isizi n'abandi inzu za abaturage inzu zarangiritse zaramenaguritse ariko urwego rwose rurahagera rugasanga abaturage nta kibazo bafite ahubwo n'abavuga ntabanze kunyurwa bajye banyurwa n'ibyemezo by'abayobozi ntabwo ibi bintu biba bihagije ngo urabona nk'ubu umuntu wari waravuze ko ari Rwanda rubangamiye abaturage rwo ku gisozi yeee ubu niyo wamurasa mu kirenge ntiyataka ntabwo yabisubiramo ntiyataka niba uruganda bararukozeho minisitiri ukamwanura visi me nawe bakaba bari bamukubise mu wo ariko nawe agasanga hari umuntu wo kumurambarara kubera izindi mpamvu tutaramenya kugeza ubu uwo muntu ukiri aho ku buryo n’umushinjacyaha cyangwa iyo agiye gushinja iyo amugezeho amuvuga ukabona abaye arabanje aho aguyemo akongera agahembuka amurenze umwavoka akaburana akaburana yamugeraho atari ko ntabwo mvuga ko we yari abizi ati ariko urumva yari ahari akabirenga bikaza byagera kuri ba mpuhorikiu ushaka kuvuga ukuntu yari kumwe na visi meya w'inshuti ye yakadasoho ukaba wari usanzwamucyura yanyoye ngo adatware ayanyoye icyo kintu ndacyagishimira ba mpuhorikiu ko yafashe icyo cyo kudatwara yanyoye ariko afite amahano menshi yakoze na ya mpuhorikiu isa nk'ikikari umurokorere wayine isa isi si vino ntabwo mbizi sinzi uko bazinywa ariko wowe ni vino nyine wayine vino mu kinyarwanda aho ubwo ashobora kuba atari inzobere mu kunywa yarize kuzinywa vuba noneho wakasomye kakajya kanywa nkurikije umwana wakuriye kuri karagosikove nyine ariko asenga agira bya bindi aho yigiye kurekera aho kwikunka agasomamo akarahure wekara mu karaga kamuta muryinani mu gihe abandi baba banyoye amacupa hari umugabo twigeze tuganira ni umudamobe w'umurokore arambwira ati ngiye ba iki rwose twarasenganye igihe kirekire turi kuvuga mana dusubize mana dusubize imana iradusubiza ati kandi icyo gihe twabaga dusenga dusengengewe ariko mbaza tubone nk'aho ushaka kuko imana igusubize iki k'ibintu bifite ati none dore nshansigaye yirwa ariko kuvuga imana y'u rwanda ndavuga ntawuhondo umva ari mukure wese wavuga ngiyari niba si iy'ubuzungu ntakiramo mariyeri ko n'ubu iyi rwanda ariyo ikora urumva ikibazo gihari kuri uru rubanza bampurikiwe ibyaha byo bizamuhame mbabimuryoze amategeko akurikizwe ubu ushinjacyaha ngo ni buri kuvuga ngo bibere ngo sosiyete isomo bibere isomo rubanda ariko nujya kubireba tuve no kuri iki ubutabera bwacu bufitemo akantu ariko nubwo bufite akantu iki kintu ubutabera bukimenya umunsi yashize nawe numva abanyamategeko bamwe bari kuvuga ngo ariko ngo ngo abanyamakuru ngo basigaye ngo binjirire ngo inkiko cyane cyane urabona ndimba atibasoma urubanza rwe abahari hajemo bamwe ntabwo ngo byananiranye gutandukanya abaje kumva imyanzuro y'urubanza n'abanyamakuru kuko bose bumvise ko ndi mbatarekuwe bose batiriyeeee bamwe baje mikoro barasimbuka byo kimwe na nakinde abanyamategeko bari ubw'abatiriye dufite ikibazo ko mu butabera hari kuzamo eeee biri kugenda bihinduka n'uko mbere twari tubizi disipurine yo mu ngego ariko ngende ndabibonamo ikintu cyiza. ibivugirwa mu nkiko ntabwo bikiri ibya ya nkongoro ya dede bazi ko dede ari wenyine uyinyweraho ahubwo hari kujyayo abandi bantu bafite interesite kumva ibihavugirwa binyuranye na’bi imiryango y'ababurana ngewe ikintu ahubwo gihari ku bijyanye na disipuline nabisubiyemo mu rukiko mu rusengero ntabwo mu misa ntabwo wajyayo ngo uvuze buzira hari imyitwarire bitewe n'inzu umuntu yaravuze ngo mu iyo ni ahantu hihariye uramubwira ati utararangirwamo agira ngo si nk'izindi ngo bagushyire ku w'akajwigaga ujye ureba parafo niba ku ntigiramugaramye nibwo uzamenya ntuzaba azi baba abapasitori bo mu nkuru nziza bo mu burasirazuba ukuntu byari umunigo ariko jya ko disipuline mu rukiko ikwiye gukomeza ariko sinemera ko mu rukiko hakwiye kuba ahantu umuntu asoma amaso icyapa yagisoma ngo ni ku rukiko rw'ibanze agahwera mu rukiko hakwiye kuba harangaye twese tukinjira biriya bintu ibyo bakomeje kujya bihererana ibintu bakagira ngo ntabwo tubagerayo bikarekeraho turasaba abaturage kongera gukenera kujya mu rubanza kabone n'ubwo waba uruburana utamuzi kuko ntabwo kugira ngo ufate isomo umucamanza abazate umushinjacyaha akora iki ariko n'umucamanza amenye ko niba ari gusavinga mu nyungu za rubanda amenye ko ari gukora rubanda ihari imuteze amatwi kuko rgb irasohora raporo ikavuga ngo u rwanda ni igihugu kiyobowe n'amategeko imitegekere yacyo igendera ku mategeko rurovu rovu raporo irasohoka ngo rurovu rovu iri ku kigereranyo cya mirongo icyenda sinzi n'akangahe ku ijana ntibirangira dukomeza kujya mu nkiko abanyamakuru abaturage abanyamategeko twavuye kandi tugakora komenti dukurikije ibyo twabonye mirongo icyenda na kangahe izamanuka gusa haraza kuvuka izindi mbaraga ziza gutuma namwe mutajya mutajya muri kujyaho mukabivuga urabona umwenda wari ukingirije aho umaze gupasukamo kabiri benaroni ntabwo bari bakirya neza ubuya ngo ariko urumva nubwo bataryaga neza ariko ngo umuhungu wa mariyara ariko umusaraba aravuga atabo hakurya abo hakuno n'abaruguru ntepfo mwese muze mu musanjye ntabwo abahungu baronni bari bakirya inkorosingi ngo n'ifu zisagutse ku bicye ntabwo babiryaga kuko twese twari twa umwenda wari ufite twese turinjira yego ndagira ngo ahubwo ikintu gihari abanyamategeko n'abacamanza n'abandi bitegure kwakira abantu batari abanyamategeko barimo kuza mu nkiko urabona umwavoka iyo yinjiye agira atyo yajya guhaguruka agira atyo ariko umwe nyabona abo mu idini y'iroma bigenze ibindi bagatambuka bifashe barya umucamanza yagarukana bakabambwira nka kuri aba yifashe abo mu idini y'iroma niba niba ugeze nka kuri ukamukora nko mu jisho hari nk'umuntu reba ari nka senateri vode yambaye igishoro agiye guheherezwa amukora mu jisho ubanza yahita ahindukira ku gati wawe n'undi munsi ariko ikintu gihari abanyamategeko n'abacamanza bitegure ko mu nkiko haje abandi bantu batazi kunamira urukiko bitegure ko haje abandi bantu batazi guhagurukira inteko iburanisha yinjiye urujya n'uruza rutine uko bari baramenyereye babakurikiza amategeko ahari ariko bajya banabwira abantu bavuga bati iyo